Reka nguhereze ikaze kuri YouTube channel, nkubwira ngo ukunda iyi filime noneho byabaye umuriro. By'umwihariko turagaruka ku kibazo cyongeye kugaragara muri iyi filime, kimeze nk'aho Cedric yafashe umwanzuro w'uko ngo agomba kugenda. Ese ibi bintu turabona noneho Alice byamugwa gute? Cyane ko ubwo uyu Cedric yavugaga iryo jambo, Alice yahise arakara, aramubwira ngo ibyo bigambo byawe ntuzongere no kubimbwira, ntuzongere no kubitekereza, ikindi kandi ntuzongere no gutekereza ko nshobora kubaho udahari. Ese ibi bintu we wabibonye gute? Ese ushyigikiye ko Cedric yakongera kugenda, Alice akongera akarwara? Ese ushyigikiye ko Alice yakongera guca mu bibazo nk'ibyo yanyuzemo mu bice bya mbere, ubwo Shafi yari yarashimuse Cedric? Ikindi kintu cyagaragaye kibabaje ni uko uwari wohereje wa mwicanyi mu bice byagaragaye mu gice cya 10, 12 gutyo, yari yoherejwe burya na Shalom. Akaba ariyo mpamvu Shalom ari kuvuga ko agiye kuzonga abangaba bombi ku buryo nabo batazigera babaho mu mahoro. Ese koko nawe, niba koko ukunda iyi filime, ushyigikiye ko uyu musore yava muri runo rugo akagenda kino gihe, ukurikije ibibazo Alice yanyuzemo igihe yari yaramubuze? Gusa njye reka nkubwire ngo nta na kimwe nshyigikiye, kuko n'ubundi hari byinshi tutaramenya, kandi ikindi aramutse agiye filime kurangira byaba biri kwegereza. Ahubwo ikibazo gihari ni iki: ese umuryango wa kwa Alice nuza ugasanga Alice akundana n'umusore w'umukene, bizagenda bite? Ese bazabyitwaramo gute? Njye mfite amatsiko yo kuzabona ababyeyi babo, niba nawe uyafite uratubwira, gusa njyewe amatsiko ni yose. Ikindi kandi noneho gihari nk'ikibazo ni uko Shalom ari we wari wishyuye umwicanyi ngo aze kwica uyu musore Cedric, nubwo bitari byamenyekanye bakajya babeshyera Shafi, gusa burya Shalom niwe wari wishyuye. Gusa ikibazo gihari ni iki: ese Cedric aragenda cyangwa araguma? Gusa nyine nyuma y'uko amaze kubwira umukobwa ijambo, uyu mukobwa yivumba ahita agenda, Cedric ahita avuga ngo burya ndabibonye, hari icyo amafaranga atagura. Kuko yakiba kuko amafaranga agura urukundo, ntabwo yari kwemera kugumana na Cedric abona ari umukene ngo abure kwisangira Shalom. Ikindi kintu kiri muri iyi filime ni uko Dani, nk'uko twabibabwiye, Dani yabonye akazi, bamushyiriyeho umushahara udavaho, bimwe bavuga ngo nyine gira neza wigendere. Kubana neza na Cedric gusa byatumye noneho amusinyishiriza kontara yo gukora muri kampani ibihe byose. Ibi ngibi byanashimishije mushiki we kubera yuko bakundana cyangwa se bamaze igihe bari muri relationship. Ibi ngibi byamushimishije bituma avuga ngo cyaze unkoreye umuti. Ikindi kintu gikomeje gutera impagarara ni ikigira ati: ese nyine koko ibibazo Cedric ndetse na Alice barimo baraza kubivamo gute? Biraza kugenda gute kugira ngo bavemo? Ko nanjye mfite amatsiko yo kumenya ngo ese ababyeyi noneho b'uyu mukobwa Alice bameze gute, ni bantu ki? Ese wowe nta matsiko yabo ufite? Urajya muri comment ubitubwire niba koko nawe ufite amatsiko yo kuzabona. Ngira ngo oncle wabo ubwo yazaga mwabonye ukuntu yaje arabazonga, babera ikigeragezo, mbega babera temptation ku buryo bugaragara, abantu bose arabavurunganya mu rugo. Gusa biza kurangira nyine akoze ikosa ryo gukubita Alice, biturakaza Dani cyane, birangira Dani nyine amuhaye ku kiboko nk'uko yari yagereye mu kibo Cedric ndetse na Alice. Gusa Dani we ntabwo bafite, kuko amahirwe akomeje no kumusekera, yabonye akazi gahoraho, agiye kuba ababosi nk'abandi, ndetse na Gihozo nawe akazi karagenda muri kampani rwose bimeze neza. Gusa uyu mukobwa Alice niwe ukomeje kuba ikibazo by'umwihariko, kubera ko uyu nguyu Cedric yatangiye kuvuga ko ashobora kuba agiye kwigendera. Ese wowe ibi ngibi urabyumva gute? Kuko nabikubajije, ushyigikiye ko Cedric ashobora kugenda? Mu bice byabanje bya mbere ngira ngo wabonye uburyo uyu mukobwa yarwaye ubwo yaburaga Cedric. Nanone ngo Cedric agiye kongera agende. Gusa igitangaje ni uko Cedric ashobora kutaza kugenda, kuko nawe azi ngo ibyaba kuri uyu mukobwa bimeze gutya na gutya, wenda akaba yabivuze kugira ngo yibonere. Ikindi kandi bakomeje kuganira ku kibazo gihari, ndetse Alice anamubwira ko aho kugira ngo amubure cyangwa se agire undi muntu abana nawe mu buzima bwe, yakemera akahasiga ubuzima ariko akazibona ari mu rugo we na Cedric. Reka ngushimire ko twabanye muri kino kiganiro, njye twabanye ndi Isaac Sibomana. Ni umwe rukumbi ukigusaba gukora subscribe, umwe uza muganira ku byaranze filime, agace mwarebye k'uwo munsi. Uracyari kuri Mansamsa TV, kora subscribe kugira ngo tujye tubana mu bindi biganiro byinshi bigiye bitandukanye. Like yawe ni ingenzi, kujya muri comment ukatubwira uburyo wabonye filime ni ingenzi. Reka ngushimire nkubwira ngo ciao ciao, Imana ikurinde.